Urukundo rutuma isi izenguruka, urukundo rutuma isi izenguruka, urukundo rutuma isi izenguruka, rutuma isi izenguruka. Nshuti bavandimwe, as Jesus Ministries of Present Truth, turabasuhuje ubu n'amahoro biva ku Mana bibane namwe mwese, biva no kuri Yesu Kristo umwana wayo watanzwe akaza mu isi agapfa kandi akazuka, amaze kutubonera intsinzi y'urupfu by'iteka ryose, ndetse amaze kuturongera agakiza, kuko twebweho twari tuzimiye burundu, ariko binyuze muri Yesu icyo twari twaratakaje cyarabonetse, ndetse biva no kuri mwuka wayo wera watanzweho ingwate, kugira ngo tube twiringiye ko tuzabona ubwiza bw'Imana, kugira ngo ubwo tunihira muri iyi ngando tuba twizeye ko tuzayamburwa tukambikwa indi ngando ubwo azaba atungutse ku bicu. Kandi niwe mufasha uduhesha iby'agakiza byose, uduhesha gusobanukirwa ibyo abantu bapfa batashobora kumva bo ubwabo, ariko binyuze muri mwuka wera w'Imana tubasha gushyikira ibyo umuntu atabasha kwiyumvisha. Tubasha kumva neza rwa rukundo rw'Imana rutangaje, ndetse tukarusobanukirwa. Ni urukundo rutangaje rero bavandimwe, urwo rukundo rw'Imana rutuma isi izenguruka. Twebwe gahunda yacu nka as Jesus Ministries of Present Truth ni ukubamenyesha uru rukundo rw'Imana rwagaragajwe binyuze muri Yesu watanzwe kugira ngo aducungure. Ni urukundo rufite imbaraga zikomeye cyane, ni urukundo rutangaje cyane, ni urukundo rurenze urw'abantu bapfa bo mu isi babasha gukundana hagati yabo ubwabo. Indirimbo ya Salomo mu gice cya 8 ndetse uhereye ku murongo wa 6 bavuze gukomera kwarwo, bavuga ko urukundo rukomeye nk'urupfu. Hari amagambo avuga ngo unshyire mu gituza mbi ikimenyetso, kuko urukundo rukomeye nk'urupfu, ifuha ntirigondekane nk'urupfu, ndetse rumeze nk'umuriro, rumeze nk'ibirimi by'umuriro. Urukundo rw'Imana rero rurakomeye cyane, ndetse ni nk'ibirimi by'umuriro bibasha gukongora icyaha aho cyaba kiri hose. Rurifuza gukongora, Imana irifuza gukongora icyaha kiri muri wowe. Mbega urukundo rutangaje rwatumye itanga umwana wayo Yesu Kristo. Imbabazi z'Imana muvandimwe zirakomeye cyane, ni nyinshi. Muri Zaburi y'103 uhereye ku murongo wa 11 ngo nk'uko ijuru ryitaruye isi niko imbabazi zayo zingana, nk'uko aho izuba rirengera hitaruye aho rirasira niko yajyanye kure ibicumuro byacu. Muvandimwe, imbabazi z'Imana ziruta ibyaha byacu, nk'uko indirimbo ya 59 ibivuga ku gice cyaho cya 4 ngo kandi imbabazi zawe ziruta ibyaha byacu. Rero muri Zaburi y'103 nk'uko tubivuze ku murongo wa 11 n'uwa 12 ni nyinshi cyane, ndetse zisagutse ikirere. Kandi ku murongo wa 14 Imana izi imimererwe yacu, yibuka ko turi umukungugu. Ubwo yaduhaga Yesu Kristo ntacyo yari yisigiye, yari duhaye ijoro ryose. Turifuza rero kugusangiza uru rukundo twakunzwe, ndetse Yesu akaza akarugaragaza akadupfira. Ni ibintu bigoye kubisobanura. Ngo nta rukundo rusumba urw'umuntu ubasha kwitangira inshuti ze. Yesu yatwitangiye tutaramumenya, yatwitangiye tutamuzi. Yesu yatwitangiye mbere yuko tumwemera, yatwitangiye mbere yuko tuvuga yego, yatwitangiye mbere yuko twizera ibyo yadukoreye. Ariko nyuma yo kutwitangira arakubwira ati mwana wanjye ndagukunda. Muvandimwe, ukeneye kwitaba irarika rye nawe ukamwitura kumukunda. Yadukunze mbere yuko tumukunda, ariko nyuma yo gusobanukirwa urukundo rwe rwagaragajwe, nyuma yo gusobanukirwa ko twe twari babi nabo kugirirwa umujinya, nabo kurimbuka burundu, ariko igihano cyari cyacu akacyishyiraho, akadupfira, agapfa urupfu rwa kabiri twari gupfa, akatubonera intsinzi y'icyaha. Natwe dukwiriye kumukunda, hanyuma tugaharanira kumukurikira aho ajya hose,
tubibashishijwe nawe. Urwo rukundo rukwiriye kuduhata gukora icyiza, rukwiriye kuduhata kumukurikira, rukwiriye kuduhata gukora iby'Imana ishaka byose. Muvandimwe, abasore mu isi bajya babwira abakobwa bati mbese ko nkukunda, mbese uzanshyingirwa. Na Yesu aragusaba, arakubwira ngo ndagukunda. Arakubwira ati mbese wanyemerera tukazabana akaramata, mbese ko ubuzima ubayemo ari bubi, mbese kutabayeho neza, mbese ko icyaha kikugaragaza agati, wanyemerera mwana wanjye nkakigukiza, wanyemerera nkazagukura muri iyi si mbi, nkakujyana aho utazongera kubabara ukundi. Nshuti, mbese wavuga yego ukitaba irarika ry'umwami wawe Yesu Kristo? Urukundo rutuma isi izenguruka. Dukeneye kuruhererekanya hose. Twebwe nka As Jesus Ministries turifuza guhererekanya hose ku isi hose, mu ndimi tubasha kumva cyangwa se izo tubasha kuvuga, mu bushobozi bwose Imana yaduhaye. Turifuza kugusangiza urukundo rw'Imana rutangaje, rusagutse ikirere, umuntu upfa atabasha kumva. Icyakora ku bwa Mwuka Wera, umuhesha w'iby'agakiza, umuhesha w'ijambo ry'Imana, arahari kugira ngo akumvishe ibi ngibi. Nshuti yanjye rero, bana natwe kuri As Jesus Ministries channel, wumve ibyigisho bihatangirwa, ubutumwa bwiza n'ubuhanuzi, ndetse n'ibyigisho byo kwitungira amagara, kandi ubisangize abandi. Kora share, ukore like, ndetse ukore subscribe, ubu udufashije gusangiza abandi ubutumwa bwiza. Imana iguha umugisha, Imana impa umugisha, Imana twese iduhane umugisha. Ndagusabira gusobanukirwa ibi ngibi mwene data, mu izina rya Yesu. Urukundo rutuma isi izenguruka, urukundo rutuma isi izenguruka, urukundo rutuma isi izenguruka, rutuma isi izenguruka. Ngaho namwe nimuruhererekane, ngaho namwe nimuruhererekane, ngaho namwe nimuruhererekane, nimuruhererekane. Ngaho nawe cyo tuma isi izenguruka, ngaho nawe cyo tuma isi izenguruka, ngaho nawe cyo tuma isi izenguruka, cyo tuma isi izenguruka. Yesu mukunzi wanjye, makugungiraho, ugumura gusuma n'umugarurwa cyane, umishe mukiza we, kugeza uhitira, unyobora hikinze, nukunkizunyakire. Nta bundi buhungiro nkamunyirokorere, ntunzibukire rwose, komeza ujye undengera. Mwizigire wenyine, ni wowe umpa imbaraga, uhashya abanzi banjye, simugane na hato. Ngushime mwami
cyiza urera bihebuje ntabwo ngutunganiye ndi mubi bikabije wowe urakiranutse ubabarira cyane kandi imbabazi zawe ziruta ibyaha byanjye nyeza nkomeze nere we soko y'ubugingo nkundira nkuvomemo unyuzura umutima nzagera ku bugingo. Muvandimwe wari udukurikiye muri uyu mwanya, ukeneye kwibaza ikibazo gikurikira. Bitewe nuko ikidushoboza gukurikira Kristo aho ajya hose ari urukundo rwe, ukeneye kwibaza aya magambo. Ukeneye kwisuzumira kuri Yesu ukibaza uti, mbese ibyo nkora na Yesu aba ari mu mwanya wanjye nibyo yakora? Mbese ingendo nkora nawe yazikora? Mbese ibyo ndya nawe yabirya? Mbese yabaho nk'uko mbayeho? Mbese Yesu yakwitwara nk'uko nitwara? Mbese Yesu yajya aganiriza abantu nk'uko mbaganiriza? Yesu yavuga amagambo nk'ayo njya mvuga? Ukeneye kureba ukibaza ngo ari Yesu uje akajya mu mwanya wanjye, mbese yakora nk'ibyo nkora? Nshuti muvandimwe, itegereze Yesu kandi numwitegereza uzasa nkawe. Reka urukundo rwe rudushoboze guhinduka maze dukore nk'ibyo Yesu nawe ajya akora umunsi ku munsi, bityo tubeho imibereho nk'iyabo mu ijuru, kugira ngo nituzajya mu bwami bwo mu ijuru tuzasange ari iwacu, ari mu rugo, tuzasange tumenyereye imibereho yaho. As Jesus Ministries nk'uko izina riri, reka tumere nka Yesu, dukore nka Yesu, tugende nka Yesu. Reka Imana twese iduhe kumwigiraho mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenga Imana. Data mwiza udukunda kandi uri mu ijuru, urukundo rwawe ni rwinshi cyane, uduhe kurusobanukirwa cyane kandi rutubere impamvu nyamukuru idutera gukora buri kimwe cyose, kandi udushoboze kuruhererekanya hose, kandi utwumva wese umuhe kurwakira Data, asobanukirwe n'icyo yakorewe kandi asingire ubuntu butangaje yagiriwe Data, maze butwarire mu mutima we. Mwami wacu, uduhe imyiteguro ishyitse ubwo uri hafi kugaruka, uduhagarikire bana bawe bari hirya no hino, twese utwiteho, uduhe kugukurikira aho ujya hose, kandi urukundo rwawe rudushoboze kunyura mu bihe by'akaga bigoye dushikamye. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.